Iso. Yes, Magare. None se? Ah, ni neza, mzee. Status yawe, ibi ni ibiki ushyizeho ra? Uyu mwana se urashaka iki? Reka reka. Eh, Eh man. Uyu ni umukobwa wanjye mwana, byihorere. Iki ni Tuba tubirimo neza. Iki ni icyokezo nkubwire yewe Magare. Eh? Aga, ngwino kabisa, ngwino urebe, nutirasa urambwira. Reka reka. Abana ndabafite benshi cyane. Reka. Banguka kabisa, ibindi wowe uzambwira. Uri he? Ya. Mama, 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 mama. Urambwira iki? Reba agiye byomba ni mama, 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 ibi ni ibikira. Eh. Hapana, wenda banza guhereze nomero, ibindi se. Niko. Dickson. Reka ngende. Yewe uyu ndamushaka. Oya, nta kibazo. Yewe uyu ndamushaka. Ndaguha contact ze, ibindi wowe Mbwira uko bihagaze aho. Ariko uzirasa. Oya, reka tube tuguranye phone ba. Uri ku kantu. Reka tube tuguranye phone, yewe sinabiva. Eh, niba uri ku kantu, abana ndi nabo. Yewe sinabiva. Mupeti nk'uyu. Eh? Umva, turahita tugurana phone. Ewa. Ntabwo uyu mupeti yajya, uyu mupeti ntabwo yajya muri phone yanjye. Ngiye Yewe turahita ndiha. tugurana. Ahubwo umva, vayo tuvugane. Maga. Yes. Aho ngwino ndi guteramo udukweto tumanuke rero. Eh, yambariye. Se uriya. Ariko reka nkwereke, nk'umuntu w'umusitari ugiye kwemeza umwana, wagenda niyambariye gutya. Wambaye sandali kurusha aya sandali se byavamo? Buriya se uriya mwana ukuntu wamubonye, wagenda wambaye sandali akabona ko hari ikintu uriho? Kijere sima. Nkagenda gutya nyine, nambaye nyine ibipapa bya danger, si byose nanidunda. Bamubwire se. Nambariye iyi ngiyi. We shyiramo agakweto, ntabwo ubona, arabona ko uhagaze na neza, ntabwo ari bugucishemo ijisho. Nambaye iyi ngiyi se nanone. Gutyo byaba ari neza. Byaba ari fresh. Ntacyo bitwaye kabisa. Mbabwire, hari ikintu nshaka kukubwira. Eh, Umva se. Ndakumva amagambo. Ndashaka kumpereza itike. Eh? Nta tike mfite. Reba se muransaba itike? Ndibwize ukuri, reba, checking, ureba hano kuri Uriya mwana bamusohokana reba agatike hano. ntawe ufite. Reba hano kuri ido, reba ino tape and go yanjye, uyirebe ku kuboko, ntabe ikintu kimwe. Nanjye mbivuyemo, nta kuntu naba narwaye nomero y'uriya mwana umbwira ko ugiye kumureba ngo kandi nta tike ufite. Nta tike. Ntase uramugurira ikibazo? Kugura iki kisi? Eh, uragenda umurebesha amaso gusa. Uriya mwana iwabo ameze neza. Njye reka nzigurike ye magare, buriya igare ryanjye, reka nkwereke, ndaje nyunge igare. Reka nkwereke, urabona atari nka kontake? Eh, Atari nka kontake? Kontake? Kandi urabona ababebi bakunda. Noneho urashaka kumbwira ko ufite kontake y'igare, ugire ngo ni iy'imodoka? Reba nkwereke, nimugera imbere ikintu ndi bukore, ndahita ngafata gutya, nindangiza gifate gutya Urashaka nk'abakire. kumuneza amagambo. Gutya, oya, gutya nk'abakire nyine, nzajye nkukoraho gutya. Eh. Nk'abakire, si gutya se? Siko bayifata? Ntacyo, tugende turebe natatu. Oya, biracamo, biracamo. Ubwo kandi gahunda niyo ngiyo. Zanari. Sawa. Mpamagaye ahageze. Gahunda gusohoke. Yes, tonton Magare. Ugeze? Wajya nawe urimo uratinda kandi ibintu bimeze neza, banguka urebe kabisa. Biracamo, ndabizi. Mpamagaye ugeze ahageze. Gahunda gusohoke. Yes, tonton Magare. Ugeze? Wajya nawe urimo uratinda kandi ibintu bimeze neza, banguka urebe kabisa. Biracamo, ndabizi. Mpamagaye ugeze ahageze. Gahunda gusohoke. Yes, tonton Magare. Ugeze? Nawe urimo uratinda kandi ibintu bimeze neza, bantu urebe kabisa. Biracamo ndabizi. Mpamagaye numve ahageze. Bwamukubise wumve. Yes, tonton Magare. Ugeze? Wapi, nawe urimo uratinda kandi ibintu bimeze neza, bantu urebe kabisa. Biracamo ndabizi. Iyo mugiye gukina roregeye y'ikintu kijyanye no kuza kuki mutakira? Niba ari umuntu turavaye, umuturavaye. Bimeze bite? Uyu mwana se ko nari naramubuze? Ego ko mwana wanjye yari ahari, twaburanaga. Ya, naramubuze kabisa. Niwe wabuze akazi karaguhereranye. Namwemera byataye. Ahubwo mu kanya agiye kuza, ewana bari bumufate neza, ni umuntu wanjye. Aha ntabwo nawe yamufushirije. Abikore neza kabisa. Arabikora ndamwizeye. Afite kofi, ewana nta kintu azamuburana kabisa. Gusa ubwo ameze ute? Ni bogari, ni umutaramu kabisa. Niyo matsiko. Turaje umugore nawe araje, tuba tumaze kuvugana mbere ko agiye kuhagera. Byaba sinanamureba bose. Ko wagira ngo ugiye kumuha Bijyanye akazi. Ugiye kundeka? We no kugira ngo murebe rero niba inshuti yanjye nigiye kugira umushinga mwiza cyane. Sha, nta kibazo kabisa. Yarambwiye ko ageze hano hafi, araguze iminota mikeya. Ampamagaye numve ahageze. Bwamukubise wumve. Yes, tonton Magare. Ugeze? Wapi, nawe urimo uratinda kandi ibintu bimeze neza, bantu urebe kabisa. Biracamo ndabizi. Nanga batinze. Ni neza, nta kibazo, ibintu byose ni neza kabisa. Karibu kabisa. Dore umuntu ntaheruka, dore umuntu ntaheruka. Ego ko mwana wakuze. Kuki? Warakuze ko usigaye ungana. Korona yarabyanye, nkumva nkuguye ko korona yarabyanye. Uyu se? Uwo ni inshuti yanjye. Ni wa mwana wambwiraga nyine. Nawe tuza wanza wicara no kubanza ukicara. Mbe nicaye. Abonye kuba ibogari. Namubonaga. Ukabona hari amuzi. Ngira ngo urabizi neza. Sigaho uko wagira ngo umwana yanjye wajya ngo izina rwawe zose ziba ari izawe. Wowe hari ukuntu we nakubonaga, ariko uyu nguyu we bibaye byiza yakubura amaso akandeba, ariko ikindi cyo magana. Ah, Tina. Ajya kumwumva gusa tutaramubona. Full name. Full name. Uyu nari nsanzwe mubona rero ku mafoto. Hari ukuntu we mbanza nivuga ni na bino biremwa, ariko wowe wigora cyane. Bakaguhaye n'akantu ukaba ugasoma ukabona noneho uvugije buri muntu neza. Ariko akantu nta kibazo. Njye nta kibazo rwose, njye naje hari ukuntu nagafashe rwose, ntimugire n'ikibazo. Njye hari ukuntu naje nagafashe pe, ntubizi se? Ariko ntabwo Urabona wasanga turi hari turimo ukuntu tubona. nshya ku alimentation, mfatamo umureti, ndeba n'ukuntu nagize, ntabwo njya nigora cyane. Fine, nta kibazo. Amakuru se? Amakuru ni Ariko Dina, ushobora mu buzima busanzwe. Mu kanya naza no gukurura agatebe yewe nkanakwegera, abako ndabona ufite utuntu tw'udusoni kabisa. Ahubwo njye numvaga byatinze gushimana. Abagabo wowe biba bimeze bite? Oya genda, nibashaka batwumve. Uzajya unkoresha amakosa gutya. Ngiye kukubaza ibintu utangiye byo kuvuga ngo ugiye ngo akana uranyishyurira se? Njyewe nari namubwiye ko nuza ari wowe fagitire aba ari iyawe. None se njyewe Ntuzi ko uzi ko nta kintu ufite? None se erega ugomba kwihagararaho kugira ngo abone ko hari ikintu. Njyewe namubwiye ko ufite amafaranga. Wereka nkwereke. Eh. We byibone. Eh. Ndaje muri ukuntu turi burangize. Urabikora gute? Bikore neza, twikore hariya hantu nta kintu bamenye. Umva gereka. Singize ko siko nta kintu. Eh. Ngiye ndaje mbwiye nyirakabari ko ngiye. Mm. Kunywesha imodoka ndibuka. Uragira ngo bansigarane bankuremo inkweto? Oya, turahita tujyana bariya niba tuzi. Hanyuma Nta ntabwo kibazo. ndi bubure amafaranga. Chéri wanjye se buriya. Oya, ntabwo turi bubure umuntu utuguriza amafaranga. Gusa ubundi we. Umva chéri, ahubwo ntagucike. Njye numiwe buriya. Fata ko uzi inshuti yacu kuva kera, njye na père wanjye. Uzi keba afite mana yanjye we, nakumva père wanjye n'ubwo yabaye ayifite nanjye none nari kutamureka. Mwiza uri kure bogaye ni muremure, so amasoso afite. We ni igicu buriya ari amafaranga. Mbwira ukuntu wowe waje ugahita ufata ibintu utanambajije nawe. Yewe, ntabwo nari kuzana n'abana ngo twicare Tujye nta kintu tubyihorere, tunywa. tugende Nta tubirangize. kibazo, ariko utangiye ntabwo uzongera kubyemera. Urabemukiye sana. Ko mwabaye business? Yego nyine, wowe wize interinete zigiye zigira abantu byiza cyane. Ese kano kabari gafite inkongi? Cyiza cyane. Gusa ntabwo nkwiye kuyiviya izo zirimo ngo uragomba. Dina none se rero biraye byiza waza ukananyegera byibuze. Ariko nanjye nabivuze. Ese imodoka wayiparitse he? None usanga bayangije hano hantu harize. Imodoka ntabwo igihe n'ikibazo, ushatse wananyegera ariko. Urananyura, njyewe ntacyo nanyegeza. Nawe nayihitamo kugira cyane. Baje. Akazi karahereye. Byibuze umbwira akantu kamwe kagasekeje ngo nyereke ko byibuze cyane. Akantu gake. Si kamwe. Nari maze iminsi ndwaye n'umutwe, ese ko nabuze ndagabuze. Yongeye kukubwira kamwe, love you. Cyangwa cyaka cyane. Waba ikindi cyo? Oya, mbyukanye urumo gakeya. Ko nta kintu n'umusubiza njye naje nje. Yewe, utewe turuka. Ziriya matabaro yawe uri ku muhanda Ngo? n'ingufuri bayashoye kaninywera akantu wigendere. Ubwo se ba nyirakabari baba hano, abantu nk'aba b'abasazi? N'amapine barayakuramo nakubwiye. Chéri, yo kuri kuri ari umusazi. Uyu ni uwahe? Ibyo navuga ntabwo ari byo. Matabaro. Matabaro ni igiki? Matabaro se bakeba. What? Ah, buriya wasanga Twikomereze. wasanga ari abasazi. Twikomereze hano umusazi. Iki kirahure nongera kugikora. Iki kirahure nongera kugikora. Se nta hantu sanitayiza ibayo, mana yawe. Rwose. Ariko mubi afite isoni zigiye, sinzi rwose. Ni umukobwa wese. Se ufite business card siyagera? Mwese mwibagiwe muri kebo, ntawamenya. Dawo ni dawo, yifone ni iyawe, murabona. Ariko genda ndaje ngire mpite nigendera, sibyo? Telefone ni iyawe. Nanjye uzayigurira. Ntabwo. Magare rwose. Gusa chéri, ubona Zose ntabwo wari ukwiye kuze kwihagarika. Ibyaha yakoze 15, hasigaye amareyo gusa. Ndabirambiwe aho ngaho. Nabirambiwe. Umusoro babaguriye fanta 9 no kubaguriye na kamwe. Ibi ni ibiki? Aba bantu ziranye nabo ni abahe none? Barumana ari hehe? Subira rero. Yewe, turutse he? Magare se murazi? Ni boss wanjye ko ntaransohoka, yari yibeshye ambwiye ngo turaza no igare yariguze ryarahengamye ipine, urasanga mariya. Ibi ni ibiki? Se njye Rero twigendere. Gare. Karafu rero baravugana nabo kandi. Ibi ni ibiki? Rero tujyane. Barumana bahangaha hehe? Oya. Mbega ibintu. Oya, reka mubwire, iri ni ihohotera ryari ririmo Oya. Imodoka barayigurishije ntiwaba. Oya, reka maze nahagarare ngo narebe mumbwire nimba abantu nka baratuziranye. Urabizi. Uyu se kandi Wari warindindishije noneho ipine rukwayo. Ibiki se kandi? N'ikadere rukwayo. Jyewe mbivuyemo, jyewe mbivuyemo, jyewe mbivuyemo, jyewe mbivuyemo, bivuyemo.